cya ituri ni kibazo gikomeye cyane gifite kirango petetre tuzagikorera ntuza twe twarabipanze na umukasi ko tuzakora ntuza nza kubura kanya ariko muri make ikibazo cya ituri gifite contexte eshatu hari contexte économique hari contexte social na contexte politique hariya muri ituri buriya na karere gafite zahabu nyinshi cyane par rapport ya yandi ma province ya Congo nubwo zahabu iri ahantu henshi ariko hari zahabu nyinshi kandi yo zahabu ikabikunzwe cyane kujya muri Moyen-Orient hariya muri za Qatar naho hirya no hino ituri kabizungurutswe n'ibihugu bibiri nabyo bitagize umutekano mwiza cyane notama d'ailleurs bitatu harimo na influence ya Central Africa hakaba Sudan yo hepfo na Uganda ya ruguru yabaye bastion giye kirekire ya ntuza ya LRA na rama groupe ya ADF naro nibindi byose alors hakaba ari ubwoko bw'abahema bakaba bitwa nabo nkango atarabasangwa butaka alors ke nabo imipaka ikatwa yakaswe abahema b'abakongo basigara muri Congo aba Uganda basigara Uganda alors abahema abantu bafite développement muri bo par rapport y'abangiti baturanye n'abalendu abalendu bakera nabo bari batunzwe no guhiga bita chasse na keyete naho abandi ari abatunzi noneho abalendu bakagenda bagurishiriza imirima yabo abahema niba ngo abahema baza kwivana baza gufata territoire yose ya Irumu na territoire ya kugenda kuzamuka kugera za Aru baza guhuza n'abazande n'abangwetu baraha muri za Howele alors noneho intambara ziza kubona abalendu baza kwisanga imirima yabo yose barayigurishije nta butaka bakigira nibwo baje kuba instrumentaliza muri cadre politique abantu barashatse ko hari ahantu haba umutekano muke kugira ngo zahabu yaho itangire kontrolore neza babwira abalendu bavuga ati mwebwe mwabashenzi mwe imirima yanyu ko mwayitanze yose durabahema bamaze ko badomina nibwo batangiye kubica barabatema za 2000-2001 nibwo batoma Lubanga bahagurutse ubwo baza guhangana n'abalendu rero aribo bamwe bantuza bangujolo gira bose barafunzwe bose bagiye tuza ni histoire ndende urumva yajemo aspect sociologique izamo aspect politique na aspect économique alors yisaha rero aho bihagaze umuntu watangije irantambara ingiyi yavuba y'abahema ni Kabila muri cadre cyagiye ashaka kugira ngo azamure manda ye ya 2018 ayikore nibwo yaje guteza akavuyo ateza akavuyo ari kwa mutu tena n'ubu ari ntambara aba mu bondo n'aba entre l'abateke n'abantuza n'abari aba mu bondo ateza umutekano muke muri Kasai aho yazanye abantuza kamwe na Sapu ubwo nibwo yaje kuharumana bari abantu bantuza balendu bafitira groupe ya Codeco noneho n'abahema nabo bakreye indi groupe yitwa Zaire ubona izo zihanganye ariko Zaire iza kugira ikibazo ibura financement nta muntu wayayi kubikoresho bo bagenda abalend abakodeko baza kubarasa bakabatera uwo bafashe bakamufata n'intwaro gakondo bakamwaka imuna nitwo tubunda bakoresha pour dire sécurité yabo nta muntu bafasha kugira ngo bagire imbaraga nabo bafite imbaraga abahema bo bafite abasore very trend basaga nk'ibihumbi bitandatu bahora barira babuze umuntu batabara bahoze ibikoresho kugira ngo iyo ntambara bayihoshe batewe na pouvoir ya Kinshasa ukuntu babica buri munsi donc bahagaze neza ariko babuze imfashanyo abahema babonye imfashanyo n'abarwanyi bakomeye cyane kandi bari muri legalité donc ikibazo cya identité yabo cyatewe n'abakoloni ntabwo cyatewe ntabwo bahunze ngo bave Uganda baze kuba hariya n'imipaka yahabasanze nk'ukuntu aba rwandophone bo muri Nord Kivu nabo mafite meme ikibazo babitaho n'aba étranger alors que imipaka yakaswe bahari basogokuru bari hariya katika Mukondo abahazi hariya Cyanzu ngeni wacu hariya Cyanzu za Nyarubara hariya Mbuzi umanutse Sarambwe hariya ni mu rugo
hariya sarambwe niho kwa nyogokuru niho nyogokuru yavukiye yavutse muri 1895 urumva no kuyangumbwira uyu munsi nyogokuru yaravukiye hariya ngo oza étranger vraiment nuko mbonerana urumva nuko ntuma ngo mfate intwaro ndwane koko nabahema nuko ni wabo hariya ikibazo nuko abalendu bagurishije imirima yabo kubera bo biberaga mu guhiga naho abandi araborozi bari developer none ubwo bari gupfa ibintu bya ekonomi bakwati barwa ni babaza ba Uganda barudiye kwabo ngiki kibazo muri en bref kintambara iri hariya ariko c'est plus instrumentalisé muri économie kugira ngo bagarudi iyo mirima yongere ibyabo kandi barayigurishije no kugira ngo abashaka ku exploiter zahabu ya hariya bayexploiter muri crise muri yo bita minerai de sang do bica abantu bateroriza abantu noneho abashaka kugira ngo bafinance birabirombe zahabu babone uko no babifata biboroheye ariko abahema bahagaze neza babonye imfashanyo isaha ira genocide contre bahema ishobora guhagarara kandi twizere kwa AFC giye kubikora vuba na bwangu bitazagira mu kwezi kwa kana abahema bakicwa buri munsi ntaguciriye mu kiraho nyene ndashaka sarambwe bavuze sarambwe amamu ku ijambo sarambwe yavuye Isarambwe Isarambwe ni village yitwa Isarambwe ni hafi ya hitwa Inkokwe munsi yo muri Bukima. Okay, donc izo ntare za Sarambwe ni kuvuga ko yubuze ntare za Sarambwe babitiriye iyo village. Yes, ni nko kuvuga ngo ntare za Kigali nangwe ntare za Huye. Kwe kibato Isarambwe. Atavuze ati ntare za Rubaya, ntare za Kibati. Nubwo ngo buri karere kagira amateka yako Isarambwe na ahantu habereye amateka akomeye cyane muri uru rugamba. Okay. Yes. Ikibazo kiceke cha Ituri. Kuba bavuga ngo Uganda bwaragiye ukaza burafasha abahema ariko ubu numvise mengo uvuze ko bateranywe atawubafasha ariko bavuga ngo wabwarafashije mu buryo bukomeye kugira ngo ya genocide y'abahema igabanuke byo bari byo canke barabafashije yego ikibazo cy'aba abashi nduguma numva ababembe nduguma numva aba andi moko abashi bo ntibajya muri ayo ma wazalendo mu gutera mu kwica abanyamurenge mu kwica abanyamasisi abashi bahagaze hehe muri ibyo bintu icyo kibazo namandiko ndakibaza kuko sindabumva numva yandi moko ariko abafurero abashi papa abafurero ababembe haruguru nkumva abahutu b'abanyarwanda muri Nord Kivu nkumva ayandi mantuze ariko abashi sindabumva bo bahagaze baturage ejo zamwumva hari umuntu nyabona hano ndamushobora hari umuntu uri muri aba ejo arahari abashi na abacuruzi kandi tumusubize urutyo mureke bamusubize oya murete turasubiza ko ni kibazo politike ni kibazo politike ikibazo cyanyu mahita mu mana bike ntago tugushaka kukomeza urutyo nukomeza nyine ndakumanura ndetse nubire turamusubiza sire plan politike wenda yabuze uko abyumva kandi turamusubiza ikibazo cy'abahema Uganda yarabafashije kuko Uganda bigiraho impact nayo ikomeye cyane ifite komunote y'abahema benshi cyane bari Uganda ko ubone naho hari benshi ko Kongo hasigaye bake hari ba oncle bari hakurya ba tante bari hakuno abishwa ainsi de suite Uganda yabigizemo uruhare kugira ngo ibafashe ihastabilize ariko ngo ntabwo ko butagira ikigoryi hari abahema babyigoryi baje kuvamo bakoaliza icyo gihe na Kabila arabakoresha kugira ngo babasenye ko kuyo muvuma barayisenya ni nabyo byavuyemo batoma Rubanga gufungwa alors muri iminsi noneho abahema bayirutse kujya Uganda bagiye gusaba imbabazi ariko nizere ko leta ya Uganda itashoboye kwihanganira kubababarira kuko amakosa bakoze yarakomeye cyane n'uyu munsi niba hari abantu bari gupfa hariya hari abahema b'abalideri babigizemo bashatsemo inyungu zabo bwite z'amafaranga n'ubutegetsi tutavuga amazina y'abahangaha bajya Kinshasa barya amafaranga ya leta ya Kinshasa icyo gihe batrahisa bagenzi babo barafungwa ariko n'ubu nabo imiryango yabo irahangayitse
twizere ko wenda abasaza ba NRA bazongera bagaca bugufi baga bakacini inkoni zamba bakareba ukuntu babacishamo bakabafasha tena buriya bwicanyi bugahagarara ariko ntabwo ari Uganda yabiteye n'abahema bonyine bakozemo division hagati yabo bamwe kubera indanini zabo bazihinganya amaraso ya bene wabo voilà ikibazo cy'abashi abashi bari muri la révolution ntabwo bavuga ngo ntabwo bahagaze hehe kuko nabo ubu ngubu ndaguha makuru ko muri prison ikinshasa abantu bafunzwe bari ku rutonde rwa mbere bazira ibibazo bya est n'abanyamurenge ni bafite effectif nyinshi cyane kuko bashobora kuba bafite muri ndolo na makara abantu basaga igihumbi na abaza kuri deuxième position n'abatutsi bo muri Nord Kivu bafitemo abantu benshi ariko abaza kuri troisième position n'abashi n'abahavu bafunzwe bazira ko president w'icyama cya M23 ari umushi daere yaba ari na mbere yaba ari M23 A na B bose nabashi yaba president Runiga yaba president Bisimwa urumva ko harabashi benshi Kinshasa bafunzwe bazira Runiga bazira Bisimwa donc ntabwo ruvuga ngo ntibarimo ariko hakaba ari n'indi parti nayo iri kwa Tshisekedi notamment nka bakamere oxygen pardon s'il vous plaît non bien que no kumwe ndabyanze no iyo ni indiscipline yo kurundi rwego nareka namuvane hano yo kurundi rwego manuka direct noneho igihe speech iri ubirangiye urazamuka mbese nta indi interruption rubukore kabisa okay wakomeza oxygen oxygen ibaze nk'ubu utumye oxygen again kwa muvana yete ntago nkuzamura komeza ubaho ngaho oxygen afungure mike ntago ifunguye hari ukuntu bitinda okay oxygen urakumva ndabumva cyane revolution irahari ndabati na Kinshasa abashiba ni ba victime cyane dufite amakuru ko hari benshi bafungiwe muri Demiape bafungiwe hariya muri prison ya Makala bafungiwe muri Ndolo barahari benshi bazira ko aba president w'icyama cya M23 akomoka muri communauté yabo kandi akaba ari n'abasirikari benshi ba bari supportinze babashirira revolution nta kandi kugeza iyi saha nta mushi wari wipositiona kugira ngo aze mu bintu byo gukora genocide donc kuko nta babembe bafashe position kuko n'abanyindu bafashe position nango abafurero abashi ni inshuti za communauté rwandophone kugeza n'iyi saha abashi ntabwo ari aduye ibihugu by'abaturanyi muri politiki yo kuvuga ngo hari politiki yo kugenda guhungabanya umutekano w'u Rwanda ntabwo abashi bayirimo yaba ari na kamere bwite nubwo ari kwa Tshisekedi ntabwo muvugira nka porte parole we ariko sinizera ko ashobora gushyigikira icyo kintu ko abashi bajya muri competition yo guhangana n'ibihugu by'ibituranyi et surtout que abashi bafite particularité yindi plus particulièrement twabivuga n'u Rwanda kuko hari n'abashiba ubu ngubu baba mu Rwanda urebye muri carte ya ntuza ya Sud Kivu hari ile zasigaye hakurya babitaho nibara bakini bariye ba hari abanyarwanda bahari ariko bafitanye isano n'abashi abashi bafite bitwa abashi bo ku nkombo inkombo vara muri ile ya nkombo très bien merci beaucoup pour le complément hari abashi bo mu nkombo ariko akaba ari abanyarwanda kandi biyumva koko nk'abanyarwanda ntabwo biyumvamo nk'abakongomani ku buryo ni Kinshasa abashi ni wamvu kamere yagiye abigiramo ibibazo bamwita kameleyo kuko hari igihe bamuasimira ko nawe ngo ari Rwande sirtu igihe yagiye muri fete kwa excellence James Kabarebe akavuga ngo atanze inka nyirango ma rezo sosio mwabibonye ati voilà za bango na bango donc abashi ntabwo ari ngo bafashe position negative harabari netre ariko hari n'abata
batari ikibazo mu guhungabanya umutekano wo muri Gralac. Donc nimubagire w'ikibazo jusque là nta makuru mabi dufite kuri bo din façon de note kandi nabo benshi ni ba victime nkuko nabivuze muri za prison y'Kinshasa. Murakoze ku umuco no kuba batumiye. Merci beaucoup. Ok, urakoze nkeka yuko abantu noneho baragenda basobanukirwa. Filip uri kubaza ikibazo ushaka kubera ko icyo adashoboye gusubiza ntabwo ari bukigusubize, icyazi arakigusubiza, ikitari ngombwa arakireka. Rero nta muntu uri limite kubaza ikibazo, kereka nubaze impigi n'akayihatse turakurimita. Wari ukurikiyeho ni Nkunda Amahoro, ufite ako kubaza? Ok, ntabwo hari. JP, no. Ruzira, niba ari Ruzira mpoje. Muhire, wangwanye ukuze akabazo kanjye mba nagiye mu buvumo nanjye ngiye kureba aho ziriya ndege. Uri hehe se ko ntari kukubona ahubwo? Ni kumubona njyewe, ni kumubona naje mbere ntari. Ngaho hita wirasagura. Urakoze, wenda arasa duhi ntabwo ntirasagura. Ntugiye gusuza oxygen. Sasa oxygen? Yes. Ikibazo cyanjye kiri kuri Sadek. Yego. Urabona yuko biragaragara yuko uriya muryango ibihugu byose bitari kubibona kimwe, ntabwo wari kubyumvikanaho kimwe mu bintu byoingare. So South Africa niyo ya deployed hariya. Yego. Nkibaza East Africa irasohotse, Tshisekedi ajije yuko ngo itaje irasa M23, Sadek iraje ngo ije kurasa M23. Amateka ya Sadek turayabona, tuzi uburyo irebana y'ingwe n'u Rwanda hari ya Cabo Delgado n'amashyari bagize. Urabibona gute uko urugamba rugiye kumera cyangwa uko rumeze ubungubu? Icya kabiri, ese izagenda Katanga ko mbona yajije muri kurwanya M23 kandi ikibazo gisa nk'aho kiri hose. AFC watubwira yuko bo proje yo kugenda bakagera Kinshasa, kuko turebye ukuntu Corneille Nanga yavuze ati tuzaza tugukure uraguri perezida wafashe coup d'etat, wakoze coup d'etat electorale. Tubwire muri makeya, dukore ka analyse muri ibyo bintu ukuntu byifashe muri iki gihe. Urakoze. EAC muri make ntabwo yagiye yose. EAC yagiye na Abanyakenya n'abo muri Sudani n'Abarundi bakonvertishije ingabo zabo ziva muri EAC zihita zijya muri contra bilaterale. Ndayishimiye yagiranye na Kirombo. Ariko Abagande baracyahari, ntabwo bari bataha bose. Ubuma ngo EAC ntabwo yagiye yose muri make. Sadek mbere yuko ifata decision yo kuyanga deploying habaye inama nyinshi cyane. Hari ibihugu bitabyemeye notama kugeza n'ubu Angola, Namibi, ntuza Botswana, ntuza Zambia na Zimbabwe na Mozambique ntabwo bari babyemeranyaho. Jusque là abantu bashatse kubyemeranyaho ni Tanzania, ni Afrika y'Epfo na Malawi. Ahubwo amakuru atangaje nuko tumaze kubona ariko turaze verifia na zirangabo ntabwo zavuye Afrika y'Epfo, zirazaje. Tuza Monisco iherutse gufunga base zayo hara muri Granor notama Lubero no muri Beni. Noneho ingabo z'aba South Africa zari ziriyo nizo bohereje indege iragenda ibafata Beni ihita bahindura kome mission ya Sadek. Umuntu waje mushya nira komanda wahoze ari komanda wa iracyagiye M23 ya mbere waruhagarariye FIB niwe mushya waje, ariko abasirikari n'abahoze muri UN muri mission muri Monisco bari bagiye gutaha kubera base zabo zifunze, noneho bahita babakonvertisa bahita babagira bazana muri mission ya Sadek. Na Malawi ngira ngo nayo ishobora kuba yohereje niba bamaze kuhagera, ntabwo narebye muri database niba bamaze kuhagera. Ariko kugeza iyi saha ntabwo bari babona goa ibyo kugira ngo bajye muri tere, kuko haracyari ikibazo cya financement. Qui va financer cette mission? Ni Congo
iri bwishyure nangwa ni Sadeke iri bwishyure icyo kibazo kiracyahari okay twemeranye ko none se bafashe decision kugira ngo barase oshere abantu bazi ibintu bya gisirikare bakurikiranye irantambara harimo groupe imwe y'abaharamagara ifite imbaraga yakoresheje zose ni FDLR kuba FDLR kugeza isaha intare za sarambwe zarayikubise simbona igihugu cyo muri SADC kizazana imbaraga kizi kwiyahura nk'interahamwe hariye teramwe zarakubiswe yaba gavana yaba uyuherutse kugenda n'abandi bose cyaba Ruhinda chef wa crape ziri angabo za crape nubwo wafata SADC yose kazi karwana nabo ntabwo yabashobora ariko kuba barakubiswe n'intare za sarambwe mwaje suisire certeke nubwo SADC yazana imbaraga zayo zose ntabwo bari abasore bahagaze neza ntacyo yazabatwara ahubwo je dut fork n'ibikoresho bazazana bazabaye nk'aba S4 bazaza kubigaburira intare za sarambwe c'est entre guillemets ça j'en suis sûr kurikirana neza nta rugamba ruzakomera nk'urugamba rwabaye itongo hagati y'intare za sarambwe na rwabaye ikibumba urugamba rwabaye mu gufata mushaki hari intera hamwe zikarishe cyane ariko zaciye bugufi intare za sarambwe barabanetraliza je ne vois pas un sud africain uri buze uzazana imbaraga zisumba aho ngaho ya yari batemi ikomeye cyane ongereho n'urwikarenga merci beaucoup merci beaucoup aba South Africa harahantu ye nigeze kubana nabo nabagabo abantu batigeze biga imigeri nka bamagashi babambura imbunda bakoresheje imigeri merci beaucoup niko nari ngiye kujyaho tugiye muri tactique militaire Afrique du Sud kugeza isaha nta experience twavuga ngo harantu barwanye bafite experience y'urugamba rw'intambara abantu muri SADC bafite experience y'intambara burya naba ni ntuza ni Angola kubera ira ntambara babayemo na Savimbi pendant 25 ans quand même bafitemo ingabo ziheruka kurwana naho aba Sud Africain en tout cas jusque là abantu baba expert militaire ba is doute fort na zira ngabo kuba zatena imbere intare za sarambwe abantu bamaze plus de 20 ans mu rugamba je ne pense pas bo bafite ibikoresho bya gisirikare nk'indege n'ibiki bafite ya fosi ko kwifite ibikoresho ariko ntabwo ari ibikoresho birwana burya kuko iyo ari ibikoresho birwana ubu intwaro kirumbo afite intwaro Felix Ayerutse kugura zirahagije cyane yaba ari intwaro zirwana ntabwo ubu ngubu tuba tucyumva intare za sarambwe ariko zose irango murakurikirana ukuntu bazibaka bazifata nk'ibikenyeri bari kurwanira nko mu ntabire abandi bose baciyeho alors wavuza akantu ka kumva ko ikibazo cya Afrique du Sud n'u Rwanda intambara ntabwo Afrique du Sud ije kurwana n'u Rwanda kuko ntabwo u Rwanda ruri kurwana muri Congo kereka Felix nabakoresha gutera u Rwanda nk'uko yabivuze alors hari un diplomate entre guillemets tavuga izina razwe twavuganye muri West Africa aravuga ngo arambwira ati oxygène atasariko ati tiyariko bira bintu Felix arimo agiye gushoza intambara kuzana SADC kuza kurwana u Rwanda turabona bishoboka ndabati birashoboka kuko Felix amaze kubyigamba igihe kirekire kandi yaguze ibikoresho amubwira ko ari umu diplomate bavuganye w'umu Sud Africain ngo aramubwira ngo bana ngo intambara ngo ngiye ngiri mu Rwanda ngo kora su Rwanda ngo ndishobora bw'ibintu bakoreye barabateroriste ba Mozambique ati kandi twarabananiwe ati byaraduhahamuye hano ati kira gihugu ati Felix ari kukivugisha ijisho rimwe ati ntabwo azi ibintu bakoreye barabateroriste ati nubu barahahamutse abandi bahungiye muri Afrika y'Epfo ati barababwira ati muzasubira ati jamais ntidushobora gusubira harano ati kubwira umuntu wo muri Afrique de l'Ouest najye mu ntambara contre le Rwanda ngo ni nko kubwira umuntu ngo najye kwiyahura muri Kaku abazi Kaku ni umugezi uri hariya irucuro bajyaga bawucira n'umugani ngo urakanywa amazi ya Kaku donc c'est très dangereux
kira gihugu nubwo kije je pense kidashobora gukora umuzaku yango Felix abinjize mu ntambara ya mu Rwanda bazi cyo bahabonera kuko bafite experience baboneye Mozambique byahabereye kuko bo bananiwe guhoshira ntambara y'abaterroriste ariko ingabo za RDF zikaba zarahacecekesheje kandi Afrika yepfo yarabinaniwe wo muzaha ntabwo ramafoza ya ujyamo ikintu cyaba kimuzanye nuko akeneye iriya kolta bose niriya kolta ya ntuza ya rubaya bareba donc yavuze ati umuntu ushobora kuzatuneshereza ziriya ngabo akazisubiza inyuma ni uza exploita hariya alors ubwo kandi bakaba bari muri kontra yindi ya inga inga ni biriya ntuza ya inga abayizi abatayizi ni iriya ntuza amashanyarazi aba kuri Fleuve Congo ibaraje ya iba kuri Fleuve Congo iba hariya muri ba Congo Congo Central za Matadi ni hagati ya Matadi na Mbanzangungu niho inga iba donc harama amashanyarazi burya ahava acanira Afrika yepfo hari linyi ivuye hariya igiye Lubumbashi igaca Zambia kajya Afrika yepfo buri inganda za Afrika yepfo zikoresha amashanyarazi ya Congo kandi ayo mafaranga burya ni Kabila kiri ku butegetsi niyo wayaryaga ntabwo ajya muri budget ya leta n'ubu Felix ayo ni we yarya alors je pense que ashaka kugira ngo akore compensation amafaranga bishyuraga ayo mashanyarazi abari ya compense bamukorera urugamba ubu urumva Afrique du Sud nayo iri entre le marteau et l'enclume est-ce intambara tuyijemo none se ko kanyota irimo tuyikeneye tubigenze dute kandi akaba twemereye ko andeho ya mashanyarazi azaduha na nkunza na nibirombe bya colta kuko ubu Congo ikasa amashanyarazi Afrika yepfo ekonomi yabo yaheta icika kuko inganda zabo zose zikoresha amashanyarazi avuye muri Congo amashanyarazi akagurishwa iyo ngiyo ikinshasa hari coupure de courant nta mashanyarazi ari amafaranga ajya mu mifuka y'abayobozi iyo ari entre guillemets donc ngiyo position Afrika yepfo idatuje na biriya bihugu Mozambique ntizaza kurwana Zambia ntabwo izaza kurwana Botswana ntizaza kurwana Namibi ntabwo izaza kurwana ko Namibi irira ko mu ntambara yarwanije RCD yararwanye itanga n'ibikoresho cyane gihe na Sam Juma ni wari president icyo gihe alors Kabila le père ahemba aba Zimbabwe aba Namibia n'abangole ntabwo yabahembye Angola yo yaje kwihemba ifata kahemba icukura diama n'ubicukura petrol hari muri bloc 17 hari ya muri ntuza muri Congo Central n'ubu Congo yananiwe kuyiwe hakura kuko iravuga ati ntabwo yishyura ibifaru n'abasirikari babo bahaguye ikomeza kwishyura kugeza uyu munsi alors Namibi kubera nta mupaka ifitanye na Congo ntabwo yo yishyuye yo yanze kuza iravuga ati niba Felix ari tayari kuzishyura d'abord iriya kontra bakoreye muri kurwanya igihe cya RCD okay bari tayari atari ibyo ntibazaza ubwo urumva rero urugamba Tanzania nayo ikavuga ati ntabwo izohereza abasirikari niba bakeneye abasirikari nakoreshe misiyo yabo iri muri FIB baba hari Beni abaribo bahindura ariko ntabwo izongera kuzana abasirikari urumva ko biracyari tanto plito kugira ngo ira 7000 personnes combattant babo vuze bazazana bayuzuze ngira ngo bizaba bibagoye cyane kandi urumva les enjeux économiques et politiques ziracyarimo zishobora gutuma d'une façon d'une autre sade qui t'intervena kandi nubwo intervena habanzi ko intare za sarambwe z'abashira kinye uri nzi ko nta experience bafite nk'iya urakoze oxygen ari ama muhi wampa kanye nkabaza kabazo 30 second no ni nagari kibazo yagiye guhirima nagari kibazo uvuga ngo abakuru yaziya munzi biliyoni imwe zo muri Palestine yashatse kuzana ngo yumvikanye n'abayisraeli yabari kuri yabari no ntabwo ari igihuha niwe wabisabye bifite deux volets icya mbere uzi ko ari nk'umwana w'uruhinja ajya ashaka gukompara kuko yumvise ko u Rwanda rufitanye les accords avec la Grande Bretagne kugira ngo bazane abamigra baze mu Rwanda yumva ko nawe ashobora kubikora kugira ngo akonkiranse u Rwanda iyo ni fe ya mbere fe ya kabiri ashaka kugira ngo abazane muri est noneho babe babaye nka bouclier ku buryo aravuga ati nibabazane babajyane Masisi n'Irucuru none se icyo gihe urumva ko azaba ari muri plan yo gushaka ngo abloke programme ya ntuza y'intare za Salamba kuko aramutse abazanye urumva ko bazaba bafite protection internationale
aho nta rusatsu ruzahavuga kuko ari abazaba migre icyo nicyo kinari kubishakira donc a profite nawe yumve ko fite nawe yumve ko fite nawe yumve